butumwa nabuhawe mwiyerekwa mu nzozi. Imana irambwira ngo ubu butumwa nubwo abantu bitwa ko bakorera Imana mu nzozi. Mbona abantu bari bafite za Bibiliya, nkabona izo Bibiliya bazishyize gutya inyuma. Imana irambwira ngo hari abaje biyambika uruhu rw'intama kandi ari amasega aryana. Hari abaseseye basesera muri uyu murimo, batangira kuvuga ko Imana yababwiye kandi Imana itababwiye. Imana ifite agahinda k'abakozi bayo batandukiriye, bavuye mu byizerwa, basigaye ku mazina gusa, basigaye ari ibyapa biyobora abandi ariko batazagerayo. Abahanuzi bagiye basenya amago y'abakristo, bagiye batanga mu message ukavuga ngo uyu mugore si uwawe, kandi mu by'ukuri ugasanga nk'urwo rugo rumaze nk'imyaka 10 cyangwa 20. Imana irambwira ngo ibabajwe n'abahanuzi bagiye basenya amago y'abandi. Imana irambwira ngo ibabajwe n'abahanuzi bagiye barya amafaranga mu buryo butari bwo, bakarya amafaranga y'intama mu buryo butari bwo. Ni iby'igiciro gikomeye cyane kuba wongeye kugaruka ku Isezerano TV kureba ibyo twaguteguriye. Uyu munsi turagarutse muri cya kiganiro cyacu ukuri kutavugwa, turi kumwe na Prophète Bosco. Cyane Twishimiye kandi kukongera kwakira ku Isezerano TV. Urakoze cyane mukozi w'Imana Evode, nanjye nishimiye kuboneka hano uyu munsi, kandi dushimiye n'Imana kuba yafata umwanya bakurikirana ibiganiro hano bitambuka ku Isezerano TV. Tubibutse ko ari ukuri kutavugwa episode ya 4. Ngira ngo umaze kumenyera Prophète Bosco abarimo dusobanura ibintu byinshi, ariko hagati aho ngaho mwajya no kuri Yesu Arakiza TV mukareba hari ibiganiro bibiri ngiye nabashishikaza kureba, kimwe cy'inzozi, ubusobanuro bw'inzozi, ndetse n'icyitwa Bohoka. Ngira ngo muri Bohoka ariko n'ubundi bijya gusa no kuri kutavugwa nubwo atari bimwe neza. Ntabwo mu kuri kutavugwaho tuzavuga mu bintu byinshi bitandukanye, kuko n'ubundi urumva ko no kuri kutavugwa akenshi. Niyo mpamvu usanga hari bimwe tuba twatambukije muri Bohoka tugarura no mu kuri kutavugwa, ariko ijambo ukuri kutavugwa rikubiyemo ibintu byinshi cyane. Reka tuguhe umwanya noneho dusobanurire ibyo dutegura umunsi muri episode ya 4. Urakoze cyane. Dushimye Imana nanone kongera kuduha uyu mwanya mwiza muri cya kiganiro ukuri kutavugwa. Imana ishimwe cyane bakunzi mwese mukurikirana ibiganiro bitambuka hano ku Isezerano TV. Uruhare rwanyu turarubona iyo mugenda mubitugaragariza, mubitwereka, muvuga ko ibiganiro byose bitambuka hano ku Isezerano TV bibagwa neza. Imana ibahereze umugisha. Turasoma ijambo ry'Imana twihuse, dusanga hano mu gitabo cy'Abaroma, ibice 12 turahera ku murongo waho wa mbere. Mu ijoro ryatambutse, mbere yuko dusomera ijambo, nagize iyerekwa. Nari ndyamye ngira iyerekwa mu nzozi. Isashimwe cyane. Ngira iyerekwa mu nzozi, kandi iyerekwa nagize mpabwa ubutumwa. Ubwo butumwa nabuhawe mwiyerekwa mu nzozi. Imana irambwira ngo ubu butumwa nubwo abantu bitwa ko bakorera Imana cyangwa se abitwa ko ari abakozi b'Imana. Uyu munsi rero muri iki kiganiro ukuri kutavugwa ndaza kugaruka kuri iryo yerekwa nagize, kubwo buhano nabyita ko ni message nahawe n'Imana biciye mu ndoto, biciye mu nzozi nayigize mu ijoro ryatambutse. Nibwo haje kuza iri jambo riri mu Baroma ibice 12 tugiye kurisoma guhera ku murongo waho wa mbere. Haravuga ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye, kandi ntimwishushanye n'abiki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose.
ndababwira umuntu wese muri mwe mbwirijwe n'ubuntu nahawe, mwe kwifata uko mutari, ahubwo mutekereze mwitoze nk'uko Imana yagereye umuntu wese kwizera, nk'uko mu mubiri umwe dufite ingingo nyinshi kandi ingingo zose zikaba zidafite umurimo umwe, natwe niko turi kuko turi benshi nyamara turi umubiri umwe muri Kristo. Mu ijoro ryatambutse ubundi usanzwe nsenga ku isaha y'isa 9 bwenda gucya z'ijoro, nafata umwanya wo gusenga, ariko iri yerekwa narigize ku isaha y'isa 8. Urumva haburaga isaha imwe kugira ngo ninjire mu mwanya w'isengesho rya saa 9. Ngiye kubona mu nzozi mbona abantu bari bafite za Bibiliya, nkabona izo Bibiliya bazishyize gutya inyuma, bagendaga bose kandi bari ku murongo bafite Bibiliya, ariko izo Bibiliya bazishyize hano inyuma. Ariko uko nabonaga ari shene nini cyane, ari ikirongo kinini cyane cy'abantu bafite za Bibiliya benshi, ariko ngiye kubona mbona bari barimo bamanuka ahantu mu cyobo. Icyo cyobo ugeze imbere y'icyo cyobo nkabona avuyemo, nundagwamo mu nzozi. Bari benshi, ariko benshi bose mbona bafite za Bibiliya, ariko izo Bibiliya nabonaga batazifite hano imbere, bazishyize gutya inyuma. Bose bagenda bagwa muri icyo cyobo, bagwa muri uwo mwobo. Ngiye kubona mbona wa mwobo uzamutsemo umuriro mwinshi w'ikibatsi, uzamukira muri wa mwobo. Ba bantu bose nabonaga batonze umurongo bagenda bagwamo muri wa mwobo. Ngiye kumva numva muri wa mwobo hasohotsemo amajwi. Ayo majwi yari amajwi yo gutaka, ariko hararimo urusaku rwinshi cyane, turahiye turashize, amajwi arimo urusaku, arimo amarira, arimo koroga muri cya cyobo, muri wa mwobo nabonaga bagenda bagwamo. Ngaho inzozi aho zagarukiye. Ubwo saa 9 zari zigeze, nagomba guhita mbyuka ngasenga. Ntangiye gusenga Imana, izi nzozi bisobanuye iki, bishatse kuvuga iki? Kubera ko mu bintu birebanye n'indoto n'inzozi ngira ngo mukunda no kubikurikirana, akenshi giyewe Imana ikunda kumpa ama message menshi biciye mu nzozi, mu ndoto. Ni impano Imana yanyihereye ku buntu bwayo. Iyo hari ikintu Imana ishaka kumbwira, akenshi ibicisha mu nzozi. Byaje no kurenga icyo cyiciro, bigira no ku rwego Imana impa impano zo gusobanura indoto abantu baba barose. Noneho rero nkomeza kubaza Imana, ibi ni ibiki? Izi nzozi ngize zisobanuye iki? Aba bantu nabonye batonze umurongo bafite za Bibiliya, bazicigatiye hano inyuma, bazitwaye muri ubu buryo, nkabona bagenda bagwa muri uriya mwobo. Mu kandi kanya nkabona umuriro, ikibasi cy'umuriro kizamutse muri uriya mwobo, nkumva bataka n'urusaku rwinshi. Bisobanuye iki? Imana irambwira ngo, mwana wanjye, ubu ni ubutumwa nguhaye, genda ubumbwirire abantu banjye, ubabwire ngo dore ndaza vuba, kandi nubwo nje vuba, nje kugororera buri umwe wese ibihwanye n'ibyo yakoze. Imana irambwira ngo bariya abantu nabonaga bafite za Bibiliya bazitwaye gutya inyuma, nuko nabibonaga bazitwariye hano inyuma, bagenda bagwa muri uriya mwobo, ngo nabitwa ko ari abakozi b'Imana bagabura iby'Imana, ariko ngo babigoretse aho kugira ngo bavuge ukuri uko kwakabaye, baragenda baratandukira, batangira kuvuga ibihwanye n'ibyo inda zabo zishaka aho kuvuga iby'Imana ishaka. Imana irambwira ngo rero mugaragu wanjye, mwana wanjye,
nje kuzana ibihembo, kandi ibyo bihembo buri umwe wese azagororerwa ibihwanye n'ibyo yakoze. Natangaye cyane kubona abantu bose bagwaga muri icyo cyobo, muri uwo mwobo, nabo nabonaga bafite za Bibiliya. Imana irambwira ngo hari abaje biyambika uruhu rw'intama kandi ari amasega aryana. Hari abaseseye basesera muri uyu murimo, batangira kuvuga ko Imana yababwiye kandi Imana itababwiye, batangira gukorera amanyanga, gukorera ibyaha muri uyu murimo w'Imana. Imana irambwira ngo irababaye, Imana irababaye. Imana irambwira ngo ifite agahinda kabiyitirira ko ari abahanuzi, ko bahanura iby'Imana ibabwiye, ko batanga message Imana ibahaye kandi ari biri mu marangamutima yabo gusa. Imana irambwira ngo ibabajwe, irarakaye, irababaye kubwa bita ko ari abakozi b'Imana bava ku ruhimbi bavuye kubwiriza, kwigisha, mu kandi kanya bakajya gusambana, bakajya mu marogi gusambana, bakajya gusambanya intama bashungi. Imana ifite agahinda. Imana irambwira ngo ifite agahinda. Imana irababaye. Imana ifite umubabaro. Imana ifite amarira. Imana irimo irarira. Imana irababaye. Imana ifite agahinda kabiyitirira ko ari abakozi b'Imana kandi mu by'ukuri atari. Byageze saa kumi bwenda gucya za mu gitondo, numva nuzuye agahinda, mbaza Imana isema ibi bintu koko mu by'ukuri. Imana ikomeza kumbwira ngo genda umbwirire ubwoko bwanjye, genda umbwirire abantu banjye ngo nibatihana, nibatagarukira Imana, nibadaca bugufi ngo bongere bature basane Imana imbabazi. Imana ije guhana. Nabwiwe ngo Imana ifite agahinda k'abakozi bayo batandukiriye, bavuye mu byizerwa, basigaye ku mazina gusa, basigaye ari ibyapa biyobora abandi ariko batazagerayo. Niyo mpamvu nabonaga icyo kirongo, uwo murongo, kandi mbona bose bafite za Bibiliya mu ntoki. Ajya kubona nkabona nguwo muri uwo murongo, nabonaga nk'abadamu, nkabona nk'abagabo, nkabona nk'abasore, nkabona nk'abakobwa, bari bavangavanze. Nkabona bose bagenda bagwa muri uwo mwobo. Wa mwobo bagwagamo, ngiye kubona mbona hazamutsemo umuriro mwinshi. Muri wa mwobo baguyemo numvamwo amajwi menshi y'urusaku batabaza. Imana irambwira ngo nagahinda Imana ifite ku buryo abiyitiriye izina ry'Uwiteka Imana bagiye kurimbukamo, kandi barahanuye, barabwirije, barigishije ijambo ry'Imana. Ngo ariko muri icyo gihe ngo bazahagarara imbere y'Imana bavuge ngo Mana nitwahanuye mu izina ryawe. Imana ivuge ngo nimwumve imbere mwabivume mwe, sinigeze kumenya amazina yanyu. Biriya byose mwahanuraga, mwabihanuriye mu marangamutima yanyu, ariko sinigeze kumenya amazina yanyu. Mwumve imbere mwabivume mwe. Ubu ni ubutumwa Imana yabumpaye muri iri joro ryatambutse. Imana irambwira ngo genda umbwirire abitwa ko ari abakozi b'Imana, bari mu kugenda bagoreka ukuri, aho gutanga ukuri bakavuga ibinyoma kandi babizi, aho kuvuga ukuri nk'uko kwakabaye bakagoreka ijambo ry'Imana. Imana irambwira ngo irababaye. Ibabajwe n'uburyo bagiye kuzarimbuka, n'uburyo bagiye kurimbuka kandi bakihana. Ndabwirwa ngo rero ngo Imana iracyari ku ntebe y'imbabazi, yiteguye kubabarira, yiteguye kubaha imbabazi, ariko nibemera bagaca bugufi. Nabwiwe ngo hariho abibwira yuko bahagaze kandi badahagaze. Hariho abibwira yuko bari mu murongo muzima neza kandi uwo murongo muzima Imana ibashakamo baramaze kusohokamo. Nabwiwe ku bahanuzi, nahawe message y'abahanuzi bagiye bagoreka ijambo ry'Imana, bakagenda bahanura ibyinda ivuze
aho kuvuga iby'Imana ivuze. Bagatanga message bakavuga ngo runaka wowe, kandi mu by'ukuri bakavuga ngo ni Imana ibabwiye kandi ari iby'inda ivuze. Abahanuzi bagiye basenya amago y'abakristo, bagiye batanga mu message ukavuga ngo uyu mugore si uwawe, kandi mu by'ukuri ugasanga nk'urwo rugo rumaze nk'imyaka 10 cyangwa 20 abantu b'abantu, ari ugahaguruka ukavuga ngo uyu mugore si uwawe. Imana irababaye. Imana irambwira ngo ibabajwe n'abahanuzi bagiye basenya amago y'abandi. Imana irambwira ngo ibabajwe n'abahanuzi bagiye barya amafaranga mu buryo butari bwo, bakarya amafaranga y'intama mu buryo butari bwo. Imana irambwira ngo irababaye. Imana irambwira ngo irababaye, ibabajwe n'ubusambanyi buri mu nsengero, ibabajwe n'ubusambanyi buri mu matorero. Imana irababaye. Imana irambwira ngo twara ubutumwa, twara iyi message uyimpere abiyitirira ko bankorera, kandi yewe ndabashaka nkababura, ubambwirire nibemera kwihana ndababarira, ariko nibatabyemera urubanza rwahari. Nabyukanye agahinda muri iki gitondo, mubabaro ndimo nibaza nise Mana, mu by'ukuri izi nzozi unyeretse, inzozi mpaye, iyi message mpaye ndayitambutsa mu buhe buryo? Ariko shima Imana ko hari ikiganiro gitambuka hano cyitwa ukuri kutavugwa. Ndavuga ngo nta handi ngomba kubivugira, nta handi ngomba kubicisha muri iki kiganiro ukuri kutavugwa, kuko ndabizi neza ko abitwa ko ari abakozi b'Imana bari mu mpande zitandukanye z'isi. Hari abari mu Rwanda, hari abari hano muri East Africa, hari abari no mu bindi bihugu bya Afurika, hari n'abari ku mugabane w'Uburayi. Abo ngabo bose ni Imana yantumyeho. Kuri babandi bagoreka ubutumwa bwiza, aho kuvuga ukuri bakavuga ibinyoma kandi babizi, bazi neza ko ari ikinyoma. Imana irambwira ngo irababaye. Mpabwa rero ijambo twasomye riri mu gitabo cy'Abaroma ibice 12, havuze ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Bene data kamabwire ngo iri jambo nahawe n'Imana nanisanzwe ndisoma, ariko uyu munsi ryongeye kumira rishyashya. Hari ijambo riravuze ngo bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana. Ni ukuvuga ngo Imana irimo irakwinginga wa muhanuzi we, Imana irimo irakwinginga wa mukristo we, Imana irimo irakwinginga wa mubwiriza butumwa we bwiza bw'Imana, Imana irimo irakwinginga, Imana irimo irakwinginga wa mwigisha w'ijambo ry'Imana. Imana irakwinginga ngo utange ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Nabwiwe ngo hari abantu bari mu gutamba ibitambo ntibyemerwe n'Imana, ngo iki ni igihe cyo kugaruka ku rufatiro. Ibitambo byose dutambye imbere y'Imana bikakirwa n'Imana, kuko ngo hari ibitambo byinshi twagiye dutamba, ariko ibyo bitambo ntibyakirwa, ntibyagera ku Mana, ntibyabera umubavu uhumura neza Imana. Imana irabigaya, Imana irabinenga. Kubera iki? Ni ibitambo bitambwe, ariko bitambwa mu buryo bw'ikinyoma, bitambwa mu buryo butarimwo ukuri. Ijambo rero ryavuze ngo nimutambe ibitambo bizima byera kandi bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye, ngo kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe. Nabwiwe ngo Imana irababaye, ibabajwe n'abakozi bitwa ko ari ab'Imana bari mu kwishushanya n'ab'iki gihe. Ab'iki gihe ijambo ry'Imana rivuze ni abahe? Bari mu kwifata uko bidakwiriye, bari mu kugendana imico y'abapagani, kuko buriya hari abapagani bo mu rusengero bari mu kugenda bafite imico ya gipagani kandi bitwa ko ari abakristo. Nyamara ijambo ry'Imana rivuga ngo turi inzandiko zisomwa na bose. Haleluya. Sashimwe cyane.
natangaye nkimara kugira iryo yerekwa mu gitondo nahamagawe n'umuntu. Uyu muntu wampamagaye ari muri Kenya, arampamagara, yabanje kunyohereza message sinayibona, arongera arahamagara arambwira ati message nakohereje wayisomye. Ndamubwira nta mwanya ndabona wo kuyisoma, ndaza kuyisoma. Arambwira ati ntacyo ngo ufatishije kuri telefone kambikubwira, ntoke mbwira. Arambwira ngo hari uwita ko ari umukozi w'Imana hano mu Rwanda. Uburyo yamumenyemo ni mu buryo nyine kuri social media. Amaze kumubona icyabaye n'iki, uwo mukozi w'Imana arangije aramubwira ngo nshakira amafaranga miliyoni 3 z'amanyarwanda, hanyuma noneho ngiye kuzamukira umusozi. Uwo musozi ndawumaraho iminsi 7 gusengera. Urabyumva icyabaye n'iki? Amafaranga rwose anayamwoherereza. Uyu ni uwa hafi rwose hano muri Kenya, arayamwoherereza. Umugabo ikintu yakoze n'iki, ngo akimara gufata amafaranga ya mbere aragenda yigurira imyenda myiza y'abana be, aragenda araryoha. Hehe no kuzirikana cya kindi yamubwira ngo azazamuka umusozi wajye kumusengera amara y'iminsi 7. Arangije ikintu yakoze n'iki, kuri uwo munsi agifata amafaranga, warangije mu ijoro afata telefone ayihereza umwana we, aramubwira ati mwana wanjye umuntu uza kuguhamagara umubwire ngo dadi ntawe uhari, araryamye arasinziriye. Kandi ubwo nyiri kohereza amafaranga uwayakiriye, uwo mugabo wayakiriye w'umukozi w'Imana yari yamubwiye ngo guhera uwo munsi nibwo ari butangire kumusengera. Noneho ngo arahamagara, ahamagaye telefone yitabwa n'umwana. Umwana abwira uwo mudamu, aramubwira tumva dadi yambwiye ngo umuntu umuhamagara uvuge ko yiryamiye asinziriye. Araryamye arasinziriye ntabwo ahari. Umudamu afatwa n'agahinda, aribaza ngo umuntu ahaye amafaranga ambwira ngo agiye kumusengera, agiye gukora amasengesho y'iminsi 7 asengera, none araryamye. Aho byahereye. Ariko nakuyemwo amasomo abiri. Isomo rya mbere rimeze rite? Ijambo ry'Imana nimba rivuga ngo umwenda wahera watabutsemo kabiri kugira ngo ninjire nawe winjire, ni kiguzi ki watanga kugira ngo umuntu azagusengere? Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Uranyumva nshuti yanjye? Nteze amatwi. Yari afite agahinda, ariko nafashe umwanya byibuze nk'isaha yose ndimo muhugura, mubwira ngo nawe nubwo byakugendekeye gutyo, ariko nawe hari ibintu byinshi ubura, ntabwo urigishwa, ntabwo usoma ijambo ry'Imana. Ese ubundi uwo muntu wakubwira ngo aragenda kuzamukire umusozi iminsi 7, ujya gufata ayo mafaranga miliyoni 3 urazimuhaye agusengera iminsi 7, wowe ubundi bite byawe? Ubuzima bwo gusoma iki ijambo ry'Imana. Rero bene data, Imana irababaye, Imana ifite agahinda kabitwa ko ari abakozi b'Imana, kandi mu by'ukuri bari ngo babigoreka aho kuvuga ukuri ko kwakabaye, bakavuga iby'inda ivuze aho kuvuga iby'Imana igize gute ivuze. Abo ni bamwe barimo kugenda bakora iki? Barimo kugenda batukisha izina ry'Uwiteka Imana. Ugasanga umuntu aravuze ngo aho kugira ngo nkizwe nka runaka, aho gukizwa nka runaka agakiza sinakakira, aho kugira ngo nkizwe nk'uriya mukobwa reka da, aho kugira ngo nkizwe nk'uriya musore reka da, reka tube inzandiko zisomwa na bose. Imana ishimwe cyane. Imana rero ibaha umugisha, Imana ibagirire neza, Imana ibagarure ku rufatiro ruzima,
gufatira ubuzima. Ndagira inama abakozi b'Imana, ndagira inama abakristo gukurikiranye ubutumwa bwiza ntambukije hano, iyi message ntambukije hano, nimwongere mugaruke gufatira ubuzima ahantu Imana ibashaka. Namwe bakozi b'Imana nimutange ijambo ry'Imana niko kuri. Ikindi twirinde kuvuga ko Imana yavuze kandi itavuze. Imana ibahe umugisha rero, Imana ibagirire neza. Ayo ni amasomo abiri ukwiriye gukuramo. Twirinde kuvuga ngo Imana yavuze kandi itavuze. Icya kabiri, nawe mu Kristo wongere ugaruke gufata ubuzima bwo gutamba igitambo kizima cyera gishimwa n'Imana. Kuko kwa kubaha Imana, kwa kugendana n'Imana yikiranukira, kwa kugendana n'Imana yubaha, sibyo? Aho ngaho ni uzabona ineza y'Imana iza ku buzima bwawe. Imana iguhe umugisha, Imana kugirire neza. Telefone zanjye ni izi ngizi 0782 28 48 07. Yesu aguhezagire, Yesu akugirire neza. Twari mu kiganiro ukuri kutavugwa. God bless you.